Mu rwego rw'isi, iyi pariki izwi cyane ku ngagi zo mu misozi, ari nazo zituma isurwa cyane ku rwego rushimishije, ikinjiza amadevize menshi, hamwe n'izindi nyamaswa z'inyamabere zigaragara muri iyi parike nk'inkuge zo mu bwoko bw'inkima, impyisi z'amabara zo mu bwoko bwa crocuta ndetse n'impongo. Iyi parike kandi irimo inzovu nubwo ari nke, harimo n'amoko hafi 200 y'inyoni. Yitwa Parike y'Ibirunga y'u Rwanda cyangwa se Parike Nasiyonari y'Ibirunga, iri mu majyaruguru y'uburengerazuba bw'u Rwanda. Iyi parike ni nayo ibonekamo ingagi zo mu misozi cyangwa se izo mu birunga. Iyi parike ikaba iri mu za mbere zifite izo ngagi nyinshi ku isi. Ni nayo parike nkuru y'igihugu yashinzwe bwa mbere muri Afurika, yemejwe bwa mbere mu mwaka w'1925, imaze imyaka igera kuri 97. Muri icyo gihe yari agace gato iri hagati y'ibirunga nka Karisimbi, Bisoke na Mikeno. Mu mwaka w'1929 iyo pariki yongerewe ubunini kuko yahise ifata ubutaka bw'u Rwanda ndetse na Kongo Mbirigi, ariyo Repubulika ya Demokarasi ya Kongo uyu munsi. Icyo gihe iyi parike yahise igira ubuso bungana na kilometero kare 8090, ndetse biteganywa no kongerwa. Ibyo byakozwe mu rwego rwo kuyihinduramo Parike Albert yacungwaga n'abakoloni b'Ababiligi, dore ko ari nabo bakolonizaga ibyo bihugu byombi. Nyuma y'uko Kongo ibonye ubwigenge mu mwaka w'1960 ndetse n'u Rwanda mu mwaka w'1962, Parike y'Igihugu y'Ibirunga yahise icikamo ibice bibiri, buri gihugu kigira agace gicunga. Ku ruhande rw'u Rwanda, ari nayo parike yahise itangira kugabanuka ubunini kuko abaturage batangiye kuyisatira bashaka aho gutura no guhinga. Mu mwaka w'1967 iyi parike yabaye intangiriro y'ubushakashatsi ku ngagi bw'Umunyamerikakazi wabaye ikirangirire ku bushakashatsi bw'ibidukikije, yitwa Diana Fossey. Akigera muri Parike y'Igihugu y'Ibirunga, yahise atangiza ikigo cy'ubushakashatsi yise Karisoke Research Center hagati ya Karisimbi na Bisoke. Guhera ubwo igihe cye kinini yagifataga muri pariki, kandi akeshwa kuba yarahesheje agaciro ingagi zo mu Rwanda, asaba ko zitabwa ku rwego mpuzamahanga. Diana Fossey yiciwe mu rugo iwe mu mwaka w'1985 azize abashimusi batazwi yari amaze igihe akumira, ahambwa muri pariki y'Ibirunga hafi y'ikigo cy'ubushakashatsi yari yarashinze. Parike y'Igihugu y'Ibirunga yaje kubamo umutekano muke mu myaka y'1992, gusa byaje guhoshwa mu mwaka w'1999. Muri Pariki Nasiyonari y'Ibirunga usangamo amoko 242 y'ibimera, harimo inyamaswa 115 zonsa, harimo ingagi zo mu misozi zirenze 650, amoko 187 y'inyoni, amoko 27 y'ibikururanda n'imitubu, n'amoko 33 y'utundi dukoko. Kuva mu mwaka w'2005 imishinga igera kuri 532 ifite agaciro ka miliyari 3.5 yatewe inkunga mu mirenge 12 ikikije parike y'Ibirunga, harimo imishinga y'ubuhinzi n'ubworozi, amashuri ajyanye n'igihe tugezemo, amavuriro, amazi ndetse no kubakira abatishoboye. Ibyo byagize uruhare mu kuzamura imibereho y'abaturage mu buryo bugaragara. Ndi Berwa Gakuba Prudence, iyi ni Isango Star.